uyu munsi umva rino jambo kuko ryavuzwe n'abahanga benshi kandi ryagirira akamaro abantu benshi baryumvishe. Niba nawe ugize amahirwe ngaho ryumve, ntuzumve yuko isi hari umunsi uzigiye gusekera. Waba uri mu bihe bibi, waba uri mu byiza, isi ntabwo itoranya. Hari igihe uri mu bihe bigoye ukagira Imana ukabivamo, ariko hari igihe uri mu bihe bibi ahubwo ibindi byago bikaza byongera kuri bya bindi. Ugomba kumenya yuko nta wundi muntu ubereyeho, ubayeho weho ubwawe, ni wowe wibereyeho. Nusitara ugakomereka ntabwo nzumva uburibwe, ni wowe uzabwumva. Nimara gufura imyenda yanjye nayambara nkikubita hasi, ninjye uzagira ipfunwe imyenda yanjye yanduye, ntabwo ari wowe uzarigira. Cyangwa se naba ari wowe wikubise hasi uzandura, si njye uzandura. Mbese bivuze ko icyasho kikugiyeho ntabwo ari njye kiba kigiyeho. Niyo ugiye guseba ni wowe useba, ntabwo ari njye useba. Niyo mpamvu uyu munsi ngiye kwereka amagambo yagufasha kuba umuntu w'umugabo, ukagira ahantu hamwe uva ukagira ahandi ugera, kandi ubikesheje ino nama y'umunsi ugiye kumva. Gusa ndakwibutsa nimba uri mushyashya udukore subscribe kuri bwaww TV kugira ngo ibyiza nk'ibi ngibi bitazajya bigucika. Dore inama ya mbere: wavutse ufite agaciro, utiteye ku byo abandi batekereza, ugomba kukihesha. Ntawe uzakaguheshe naba atari hoteli ya mbere. Nta muntu n'umwe wavutse adafite agaciro. Niyo waba uri mu bigoye cyangwa se bidasobanutse, uri intumwa y'abandi ikora ibyo bayitumye, ariko uri intumwa yawe yo ku giti cyawe ukora ibyo witumye. Ibyo ushaka ni nabyo ugeraho. Ufite ubushobozi bwo kwigeza ahantu heza kuko wafashe icyemezo cyiza mu buzima bwawe. Dore impamvu ya kabiri: buriya intsinzi nyayo niyo wubakiye ku kwihangana kwawe no kwigirira icyizere. Abantu benshi batsindwa kuko badafite ubushobozi bwo kwitekerezaho neza ngo bigire icyizere ngo bahaguruke bahangane. Ahubwo igitangaza, abantu benshi turavuga ngo nta gishoro, nta kintu cy'igishoro kizava hehe nutaba uwa mbere. Impamvu ya gatatu: guhaguruka no kwirwanira niyo nzira y'iterambere. Ubuzima bugira imbeho, ariko iyo wamaze kwambara umupira, kandi nta muntu uzamenya ko ufite imbeho nataba ari wowe ubimenya mbere na mbere. Iyo ufite imbeho wambara umupira w'imbeho, waba ufite ubushyuhe bwinshi wa mupira w'imbeho wambaye ukawuvanamo. Sinzi imikino icyumvishije neza. Guhaguruka buri gihe nibyo byiza, no kudacika intege nibyo bizatandukanya weho ndetse na wa muntu wahoze uri we utajya utekereza neza. Dore indi mpamvu ya kane yatuma waheraho ugahaguruka: nta muntu ubereyeho, ndetse nta n'undi muntu ukubereyeho. weho ubayeho ubwawe, ubaho mbere na mbere ku giti cyawe, nta wundi muntu ubereyeho. Ndetse n'Imana yaremye umuntu imuha ubushobozi bwo kubyara, we yarabanje kubaho, yarabanje kwitegura. Ntabwo umuntu avuka ngo nawe agire ubushobozi bwo gutera inda. Oya, Imana yarabanje mu bushobozi ngo yiteho, amenye uko isi imeze kugira ngo abandi azazana mu isi azabanze kuba indangagaciro. Uyu munsi rero menya ko nta muntu ukubereyeho. Benshi bagukunda ni uburyarya. Wakwereka bya nyabyo abaribo nibwo wamenya ko batagukunda. Uretse ababyeyi bawe, niba n'abavandimwe bawe, nta wundi muntu uzakwifuriza iterambere. Nkwibutse yuko n'abavandimwe hari igihe bapfa umurimo umwe kandi utagwa na miliyoni imwe cyangwa se n'ibihumbi magana angahe, ariko bakarugana bakicana. Niba wakunze inama y'umunsi, haguruka ukore, tangira ukore. Gusa ndakwibutsa nimba uri mushyashya kuri bwaww TV, dukore subscribe kugira ngo ibyiza nk'ingibi bitazajya bigucika. Njyewe bategura kugeza n'ino nama y'umunsi banyita Cyubahiro. Imana ibarinde, turabakunda. Ciao ciao.